nk'iyi nyubako kumva ko waza ukayishyira hasi oya akwica mbere y'uko ugeraho rwose abo hari aho bitera isoni njye ntabwo bintera isoni niyo waba utarishe ahubwo ngewe mfite ikibazo nawe ngewe naba ntari mu bishi ukajya gukoresha izina ryanjye ngo wice nakwica nanjye ahubwo turaza kongeraho kubafata gusa usibye kubafata turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu rwose sibyo ubu rwose nabyo mbibasezeranije nka bya bindi nababwiraga by'amashuri ugiye kuzana Banyarwanda banyarwandakazi namwe inshuti z'u Rwanda mwese abakunda u Rwanda ndabasuhuje tumaze imyaka 30 ducurwa bufuni na buhoro kandi buri wese ntawe utabizi ndashaka kuvuga kuva FPR yatangira urugamba yise rwo kwibohora yacuza abanyarwanda bufuni na buhoro kugeza n'uyu munsi tumaze kandi imyaka 26 mu gahiri n'agahinda aho umunyarwanda atemerewe kwinyagambura kugeza ubwo umunyarwanda abibona nk'ibisanzwe kubona umuntu ameze nk'uwapfuye ahagaze ariko akabona ari ibisanzwe akabona ntacyo bitwaye akabiba mu munsi ku wundi ejo bugacya bukira akabona ari ibisanzwe biteye agahinda banyarwandakazi kuko umuntu ahamagarira abantu kwica namwe mu mukomera amashi umuntu ahamagarira urubyiruko arubwira ati mujye mwica nimwe mugomba kwica namwe mutiyego mumushimagize koko birakwiye buri wese nasubire mu mvugo yumve amasezerano yasezeranye ni abanyarwanda yumva umuntu gusezeranya akababwira ngo nzajya mbarasa ku manwa y'ihangu muti amasikaci mukumva ari byiza umuntu akababwira ngo abo twagomba kurasa twarabarashe akabavuga abanyarwanda namwe mukabishima bari ibisanzwe umuntu akababwira ngo twamusanze aha naha twishe turamwica kandi we are not apologetic ntabwo tubisabira imbabazi ibyo ngibyo mukumva ari ibisanzwe umuyobozi nyawe uhagarariye abantu ntiyakagombye kubakanga yakagombye kubaha ituze ntiyakagombye kuba ari umuntu ubahozaho inkeke ubabwira ko azabica ubabwira ko abica umuyobozi agomba kuba umuntu utuma abantu batuza ntabwo agomba kuba umuntu ubagira ikikange rero kuva FPR yabaho yatangira yatera u Rwanda n'ubu ngubu iri mu bintu byagize abanyarwanda bose bikange ku buryo buri wese yapfuye ahagaze none ubu ngubu ndagira ngo mbaze ninduzi itandukaniro ry'umuntu muzima n'umuntu wapfuye impamvu mvuga ko iyi FPR yagize abanyarwanda bose abapfu bahagaze bagenda ariko bagenda barapfuye nuko bamwe bapfuye imitima abandi ubumuntu bwose buragenda ku buryo basigaye bameze nk'inyamaswa iyo umuntu ashobora gutinyuka kwica undi nuko aba adagifite umuntu abagenda tumubona nk'umuntu ariko umutima wa kimuntu ntawe agifite bityo abameze nk'inyamaswa iyo umuntu adashobora kwinyagambura ngo avuge ibitekerezo bye abatakiri muzima kuko itandukanyirizo ry'umuntu muzima n'itandukanirizo ry'uwapfuye nuko umuntu muzima atanga ibitekerezo uwapfuye we ntatanga ibitekerezo umuntu muzima ari nyagambura cyangwa ari sanzura uwapfuye ntiyisanzura agumaho umushize umuntu muzima agaragaza ibyifuzo arifuza agaharanira nuko ibyifuzo bye bigerwa mu bikorwa ariko uwapfuye nta byifuzo agira nta n'icyo aharanira kindi ni gute se FPR itatwishe duhagaze itisha abanyarwanda bahagaze niba nta muntu n'umwe ushobora kuvuga ngo ndabona iki kidakwiye ndabona iki gikwiye ngo hanyuma abe yaramuka niba umunyarwanda ashobora kubona abana b'abanyarwanda bapfunyikirwa amazi mu burezi
bamara gupfunyikirwa amazi mu burezi ntihagire ushobora kuba yabaza impamvu bapfunyikirwa amazi mu burezi, kandi imisoro yacu twishyura, imisoro y'abanyarwanda dutanga yishyurirwa abana b'abayobozi, yishyurirwa abana b'abategetsi, bakajya kwiga iyo muri Amerika, bakajya kwiga i Burayi, bakajya kwiga mu mahanga. Mu misoro yawe wowe watanze, uwawe ntibamuhe n'uburezi bufite ireme, bakamupfunyikira amazi, bakamubeshya ko bamwigishije, hanyuma ukaba utemerewe kuba wabibaza. Abanyarwandakazi, reka mbabaze, niba ushobora kwishyura amafaranga ya mituweli de sante, wamara kwishyura amafaranga ya mituweli de sante, bewe bakakubwira ko ugomba kwivuza gusa muri centre de sante ya hafi y'iwanyu, wagera kure ukaba wagera ku bitaro by'akarere, kuri hopitali z'akarere, ariko wagira ikibazo kikujyana kuri Faisal bati wazanye mituweli itemewe, ugomba kwishyura 100%. Ese umukene ni ukwiriye kwishyura 100%, cyangwa ahubwo hari babandi babagaga, babandi babakire nibo bakagombye kuba bishyurira 100%? Ariko bo kubera ko bajyana rama, kubera ko bajyana MMI, kubera ko bajyana ubundi bwisungane mu kwivuza, baragenda bo bemerewe kujya no mu maprive bakivuza, bakagira ubuvuzi bwiza, bemerewe kujya kuri wa Faisal bakagenda bakivuza neza. Ariko we ntiwafata mituweli yawe ngo ujye muri prive ngo bakwemere, ntiwajya fata mituweli yawe ngo ujye kuri wa Faisal ngo bakwemere. None se utegereje iki kugira ngo haranire uburenganzira bwawe? Utegereje ko kukomeza kubona basenyera mugenzi wawe ukumva bitakureba, nyamara ejo nawe bakazagusenyera? Utegereje kuzahaguruka ariko inzu zose bazimaze muri Kigali bakagera mu ntara bakazihirika, hanyuma kare ubwo utegereza guhaguruka? Utegereje ko kubona bakurandira imyaka umunsi ku wundi bakaza bakafata amahegitari bakayahirika, weho ntuhaguruka? Utegereje kuzahaguruka ari uko wamaze kuva mu mwuka? Icyo gihe nyine uzaba wamaze kumuramo, nta burenganzira bwawe uzaharanira. Wari ukwiye, nari nkwiye, umunyarwanda wese yarakwiye guhaguruka none agatangira guharanira uburenganzira bwe. Ubu impamvu rero y'ubutumwa ni iyi, ni ukukubwira ngo haguruka none utarashira mu mwuka, haguruka none utaragerwaho, kuko niba ibyageze ku bandi nawe ejo bishobora kuzakugeraho. Ni ukukubwira ngo ifatanye n'umuntu uwo ari we wese ushaka impinduka mu mahoro, ushaka impinduka mu mahoro. Gisobanuke neza, sinkubwira ngo fata intwaro, sinkubwira ngo jya kurasa, sinkubwira ngo njya kurwana, kuko nta gihe na kimwe twigeze tubona ko inzira yo kumena amaraso, inzira y'imbunda n'amasasu, nta gihe na kimwe yigeze ituzanira icyiza na kimwe mu Rwanda. Nta gihe na kimwe yigeze. None niba nta gihe na kimwe yatuzaniye icyiza, tuzi hari indi nzira nuko weho nanjye, umuturage, umunyarwanda, twese twishize hamwe, nta waturusha ingufu, nta n'imbunda zaza ngo ziturushe ingufu. Niyo mpamvu ngo nihamagara mpamagarira umunyarwanda uwo ari we wese wumva ko bimureba, ubu kuri aka kanya kumva ko ubu butumwa bumureba, agahamagara mugenzi we, akabwira mugenzi we, tukabwirana, tukumva ko twese tugomba guharanira uburenganzira bwacu. Ni igihe cyo kugira ngo havemo kwa bya bindi twari tumenyereye ko umuntu aharanira uburenganzira bw'ubwoko, aharanira uburenganzira bw'akarere, aharanira uburenganzira bw'idini. Oya, ubu dukwiriye guhaguruka, tugahagurukira icyarimwe, tugaharanira uburenganzira bw'abanyarwanda, nk'abanyarwanda twese, nta n'umwe uvuyemo. Impamvu mvuga nk'abanyarwanda twese nta n'umwe uvuyemo, nuko ibyiswe revolution muri 59 yiswe revolution y'ubwoko bumwe, ibyiswe kwibohora muri 94 nabyo byitiriwe ubundi bwoko. Birakenewe rero kuba noneho duhaguruka, tugahagurukana twese, nta uvuga ngo ni ba runaka babikoze, n'ubwoko runaka babikoze, n'itsinda runaka babikoze, ahubwo twese nk'abanyarwanda tugahagurukira icyarimwe, tukanga akarengane, tukakavuga, tukakamagana, tukakarwana. Murambaza ngo byakorwa bite muri iyi minsi igiye gukurikira? Ndababwira etape par etape uburyo byagiye bikorwa, hanyuma niba byarashobotse muri Burkina Faso, bigashoboka muri Gambia, bigashoboka mu Misiri, bigashoboka muri Sudani ejo bundi, bigashoboka ahantu hose abaturage bahagurutse, ni gute bitashoboka ku Banyarwanda? Nuko se Abanyarwanda tudafite ingufu? Nuko se Abanyarwanda tudatekereza? Nubwo se Abanyarwanda tudafite agaciro? Hari imvugo nyakubahwa perezida yigeze kuvuga ngo nta muntu ushobora kuguha agaciro urakiha. Aho ngaho yaratubwiye nk'Abanyarwanda
niba FPR yaratwambuye agaciro ntabwo ari izadusubiza agaciro. Ibyo byumvikane binasobanuye, yarabitubwiye neza, yabivuze mu marenga, ariko umunyarwanda wese utekereza yarabyumvishe. Ni nko yababwira ati twabambuye agaciro, nimwemereye kuvugwa, nimwemereye kuvuga, nimwemereye kwisanzura, nimwemereye kugaragaza ibitekerezo, mwapfuye muhagaze, nimudahaguruka ngo muzuke ntawe uzabaha agaciro. Agaciro nimwe mugomba kukiha. Rero ni twebwe nk'abanyarwanda twese, tutarebye ubwoko, tutarebye amadini, tutarebye aho dutuye, tutarebye aho dukomoka, tukumva ko twese akababaro kumwe ni n'akababaro kundi. Akababaro k'umukene ni nko kababaro burya k'umukire, kuko ejo azamwitura. Akababaro k'umutwa, k'umututsi, k'umuhutu niko kababaro ka buri wese. Ni ukuvuga umwe mu banyarwanda iyo ahangayitse, twese tuba duhangayitse. Nitwumva icyo kintu rero, ukabona umunyarwanda umwe agiriwe urugomo, ugahaguruka, niko kwirinda urugomo ko nawe ruzakugeraho ejo. Ariko nubona umunyarwanda agomerwa, nubona umunyarwanda yicwa, nubona umunyarwanda ahohoterwa, nubona umunyarwanda asenyerwa, nubona umunyarwanda arandurirwa imyaka, menya ko nawe ejo bizakugeraho. Menya ko ejo nawe bizakugeraho. Ukwiriye rero guhaguruka none ukamufasha, ugafatanya nawe, hanyuma mwese mukarwanya akarengane. Uko byakorwa, uko bizagenda, nicyo uyu munsi kuri aka kanya kuva ku itariki ya mbere y'ukwa 9 muri 2020 niyo mpamvu kuri jewe mpagurutse nkangurire buri munyarwanda wese kwifatanya n'abandi banyarwanda, maze twese tugahagurukira rimwe nk'abitsamuye, tukamagana ubuyobozi burenganya abanyarwanda. Ntabwo nabwita ubuyobozi, sinzi irindi zino umuntu yabuha, ariko reka tubwite ubuyobozi kuko niko bwiyita. Ariko ubuyobozi burenganya ntiwaba bukitwa ubuyobozi, byari bikwiye kwitwa, nkunda mu cyongereza ko bita misleaders. They are not leaders, they are misleaders. Abayobya abaturage, kuko ntiwabwira abaturage kwangana, abaturage guhigana, abaturage kubesherana, guhimbirana ibyaha ngo uvuge kuyobora abaturage. Icyo gihe uburi umwanzi w'abaturage, ububayobye. Rero ndavuga nti kuri aka kanya reka mbatangarize ko tugomba guhaguruka twese tukaharanira uburenganzira bw'abanyarwanda twese, kandi twabona umwe muri twe, umunyarwanda umwe gusa agize ikibazo, tukumva ko ikibazo agize ari icyacu twese kitureba. Ibyo nibitubigeraho tuzafata indi ntera itandukanye n'izabanje, n'izabaye muri 59, n'izabaye muri 94, n'izabaye na mbere hose, kuko nta gihe na kimwe abanyarwanda bahagurukiye hamwe bashaka guharanira uburenganzira bwabo bose nk'abanyarwanda. Abanyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, fasha aka kanya kugira ngo mbatangarize ukubaho kw'inzira yo kwibohora kw'abanyarwanda, ukwibohora nyako, ukwibohora kw'abanyarwanda bose. Iyo nzira ikaba isaba ko twese twifatanya, nta vangura iryo ari ryo ryose, nta buryo ubwo ari bwo bwose buheza uwo ari we wese, gusa bwanga, urunuka, buziririza, urunuka, bwitandukanya ku buryo buhagije, ku buryo budasubirwaho n'uwo ari we wese ugira uruhare mu kurenganya abanyarwanda, mu guhutaza abanyarwanda, mu kwambura uburenganzira abanyarwanda, mu kwica abanyarwanda, mu kurigisa abanyarwanda, mu kohereza abanyarwanda ku nzira y'ubuhunzi, mu gufata abanyarwanda igice kimwe ukakigira abanzi b'ikindi gice. Abo bantu batekereza batyo nibo batari muri uyu umurongo ngiye kubatangariza uyu munsi, ari wo TDM bivuga Twese Democratic Movement, Rwanda for All. Ni twese nk'uko mubyumva, ni ijambo risobanutse, ni ijambo ry'ikinyarwanda, ni ijambo buri wese yumva icyo rishaka kuvuga. Ariko reka ndivuge mu ncamake. Twese dufite uburenganzira bwo kubaho. Twese dukwiriye kubaho. Twese dukwiriye kuba mu Rwanda. Twese dukwiriye kubana. Twese kandi dukwiriye kubana neza.
twese dukwiriye kubaho mu bwumvikane, twese dukwiriye kubaho mu bworoherane, twese dukwiriye kubaho mu bwuzuzanye, twese dukwiriye kubanirana, umwe akumva ko abereyeho undi n'undi akumva ko abereyeho undi, aho kugira ngo umwe yumve ko agomba kwikiza undi, yumve ko agomba kurwanya undi, yumve ko agomba guhangana n'undi. Nta munyarwanda n'umwe ufite uburenganzira bwo kumva ko afite u Rwanda nk'umurage kuri we wenyine, ahubwo u Rwanda ni umurage wa twese, ni umurage wacu, ni umurage twasigiwe n'abasokuruza bacu, ni umurage natwe tuzasigira abana bacu. Iyo umunyarwanda atangiye kumva ko u Rwanda ari umurage we wenyine, aba ashaka kuruhezamo abazavuka ku bandi batariwe. Bityo umunyarwanda wese agomba guharanira ko u Rwanda ruba urwa twese. Ngiyo twese rero dufite nanone inshingano, zo gufashanya umunyarwanda umwe ku wundi no guharanira ko buri munyarwanda wese agira agaciro mu gihugu cyamubyaye. Bishatse kuvuga iki? Bishaka kuvuga ko umunyarwanda umwe iyo ahangayitse, iyo umunyarwanda umwe afite ikibazo, iyo umunyarwanda umwe ahohotewe, iyo umunyarwanda umwe ahangayikishijwe n'ikindi gice cy'abanyarwanda, ubwo abanyarwanda twese tuba duhohotewe, tuba duhangayikishijwe, tuba tugize ikibazo. Iyo umunyarwanda umwe agize ikibazo, twese tuba dufite ikibazo. Twakagombye kubyumva dutyo, niko muri twese tubyumva. Iyo abanyarwanda bafite ibibazo rero, bose bagomba guhagurukira icyarimwe kugira ngo babikemure. Ni ukuvuga ngo iki? Niba umunyarwanda umwe ahohotewe, niba umunyarwanda umwe arigishijwe, niba umunyarwanda umwe yishwe, niba umunyarwanda umwe yirukanwe, niba umunyarwanda umwe ahimbiwe icyaha, ibyo byose mvuze ubwo byabaye ku banyarwanda twese. Niba umunyarwanda umwe ahohotewe, ubwo abanyarwanda twese twahohotewe. Niba umunyarwanda umwe yirukanywe mu rwamubyaye, ubwo abanyarwanda twese twirukanywe mu rwatubyaye. Niba umunyarwanda umwe yishwe, ubwo uwamwishe yatsembye abanyarwanda bose. Niba umunyarwanda umwe abeshyewe, ubwo umubeshye yabeshyeye abanyarwanda bose. Niba umunyarwanda ahimbiye ibinyoma, ubwo abanyarwanda bose twahimbiye ibinyoma. Niba umunyarwanda ahimbiye ibyaha, ubwo abanyarwanda twese twahimbiye ibyaha. Ndavuga twese dukwiye guhagurukira rimwe twese rero ngo turwanye iyo myumvire, iyo ngengabitekerezo y'ubugome, iyo ngengabitekerezo iducamo amacakubiri, iyo ngengabitekerezo idutandukanya, iyo ngengabitekerezo ivuga ngo mutane mbone uko mbayobora, mutandukane, umwe yibone nk'umwanzi w'undi, mbone uko mporaho, mbone uko mba umuyobozi utazigera uva. Ibyo rero ni imwe mu mibonere, ni imwe mu nshingano, ni imwe mu ko twese tubona ibintu. Twese, ndavuga twese. Ndashaka kuvuga iki rero? Ndashaka kuvuga ko twese dufite uburenganzira bwo kubaho, twese dufite uburenganzira bwo kubana, twese dufite uburenganzira bwo kuba mu rwatubyaye. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, twese dukenera bimwe. Twese dukenera kurya, twese dukenera gukora imirimo ituzanira inyungu, twese dukenera kwiga, twese dukenera ko abana bacu biga neza, twese dukenera ko abana bacu babaho neza, twese dukenera ko twivuza heza, twese dukenera ko dutura heza, twese ni ukuvuga ngo twese dukenera ibintu, dukenera kubaho neza. Nta mpamvu rero yo kugira ngo bamwe mu banyarwanda bumve ko bagomba kwiharira, bagomba kwikubira ibyiza by'igihugu, bagomba kumva ko bagomba guheza abandi banyarwanda muri ibyo byiza, bakumva ko ubwo batunganye. Ntabwo bashobora gutungana, ntabwo bashobora gutekana igihe bahejeje babujije bamwe mu banyarwanda kugira uburenganzira bwabo. Twese rero dufite ubwo burenganzira. Ikindi, twese burya tubabara kimwe, twese turababara, twese ntawifuza kuva mu buzima, ntawifuza gupfa. Iyo rero umunyarwanda umwe yishwe, ubwo twese tuba tugize ibibazo, kubera kuko twese binyuranye n'icyifuzo cya buri wese umwe muri twebwe. Gupfa, kwicwa, kurenganywa binyuranye n'icyifuzo cya buri umwe muri twebwe, kuko nta n'umwe muri twe wifuza kurenganywa. Niyo mpamvu twese nanone dufite bwa burenganzira, za nshingano, dufite wa murongo wo guharanira ko nta n'umwe muri twe uhohoterwa, nta n'umwe muri twe uhangayikishwa, nta n'umwe muri twe ubuzwa uburenganzira bwe. Twese dufite izo nshingano. Ikindi, twese dufite responsabilité, dufite umukoro wo kugira ngo ibikorwa bibi, ubukozi bw'ibibi bukorerwa abanyarwanda buhagarare.
twese ntawe bireba, ntabwo bireba umusirikare, ntabwo bireba umunyamategeko, ntabwo bireba umuganga, ntabwo bireba umuyobozi, ntabwo bireba umusore, ntabwo bireba umusaza, ntabwo bireba umukuru, ntibireba umuto, ntibireba umugore, ntibireba umugabo, biratureba twese kugira ngo duharanire uko abanyarwanda babana kandi bakabana neza mu mahoro, batikanga, batagenda ngo wumve ngo sinavuga, ntaza kuvuga ku runaka kaza kumpita, ntaza kuvuga runaka kanyumva, none ubu nicaranye nande. Abanyarwanda dukwiye kubaho dutekanye, gutekana bikaduha umwanya wo gutekereza, muri uko gutekereza tukavanamo amajyambere arambye, amajyambere ahamye, amajyambere azageza abana bacu aheza twifuriza igihugu cyacu. Ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho ku umutima wuzuye amaganya, umutima wuzuye ibibazo, umutima wuzuye impungenge, umutima wuzuye ubwoba, umutima wuzuye ubutindi, umutima wuzuye kumva ko ejo butazacya. Uwo mutima ntushobora gutekereza icyiza, uwo mutima ntushobora guhimba umushinga, uwo mutima ntushobora gutekereza ikintu kizaguha inyungu, kubera kuko wumva ko ntaza gutekereza ikintu cyiza, ntaza gutekereza ikimfitiye akamaro kikaba kinyuranye n'icyo runaka ashaka. Ndashaka kuvuga ntaza gutekereza umushinga mwiza ukaba unyuranye n'ibyo FPR ishaka, ntaza gutekereza ikintu cyiza kikaba kinyuranye n'ibyo FPR ishaka. Gutekereza ko icyo uzakora cyose uzasaba urufunguzo FPR, uzasaba uburenganzira FPR, binyuranye n'icyatuma utera imbere, kuko ubwenge bwawe biba bivuze ko utakibukoresheje. Ugomba kubanza kubushira ku munzani wa runaka, kubushira ku rwego rwa runaka, kubishyira ku myumvire ya runaka. Bivuze ko udashobora guhimba, udashobora kuzana agashya, udashobora gutekereza igikwiye, kubera kuko hari undi ugomba kugutekereza. Twese rero tugomba kwitandukanya n'iyo myumvire. Niyo mpamvu twese atari ishyaka, twese si ishyaka, twese si itsinda runaka ry'abantu runaka, ahubwo twese ni umurongo, ni inzira. Umunyarwanda wese, umunyarwanda wese, umunyarwanda wese urambiwe ikibi, umunyarwanda wese wanga akarengane, umunyarwanda wese wanga amahugu, umunyarwanda wese wanga ko umunyarwanda yahutazwa, umunyarwanda wese wumva ko buri munyarwanda yakagombye kugira uburenganzira mu gihugu cyamubyaye, umunyarwanda wese wumva ko ubwisanzura ari uburenganzira ntakuka umuntu avukana. Kwisanzura n'uburenganzira buri wese avuka yakagombye kuba afite. Iyo rero hari itsinda rimwe ribuje abanyarwanda cyangwa se umunyarwanda kugira ubwo bwisanzure, uwumva wese atari kuri uwo murongo, umwumva wese agomba kwitandukanya nabo bambura umunyarwanda uburenganzira bwe, umunyarwanda ubwisanzure bwe, umunyarwanda ukwishyira ukwizana kwe, umunyarwanda umuntu wese umwambura uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo. Umuntu wese wumva ko ibyo bidakwiriye yumve ko ari muri twese. Niba wari muri FPR ariko ukaba ubona ko umurongo wa FPR wo kuyobya abanyarwanda, wo kuryanisha abanyarwanda, wo kwanganisha abanyarwanda udakwiriye, ubwo fata umurongo ugane twese. Niba wari mu rindi shyaka, niba wari mu idini runaka, niba wari mu gice runaka, reka tuvuge wari intore, ugatekereza ugashubiza ubwenge ku gihe, ukibuka ko bakubwiye ko mu banyarwanda harimo abanzi kandi bidakwiye. Garura ubwenge uze muri twese, wumve ko twese abanyarwanda twese nta numwe mu banyarwanda wa umwanzi w'u Rwanda. Birashoboka ko umunyarwanda yagira igitekerezo kinyuranye n'icya FPR, ibyo ni ibisanzwe. Uko turi miliyoni zirenga 12 niko dufite imitwe irenga 12, bivuze ko twakagombye kugira ibitekerezo birenze miliyoni 12. Ariko niba twese tugomba kugendera mu murongo umwe, tukaba nka ya mvugo umukuru w'igihugu yigeze kuvuga ngo abatavuga rumwe natwe se baba bavuga iki. Iyo ni imyumvire iri hasi cyane, ni imyumvire idafite umuntu utekereza ko atakagombye kuba akoresha, ni imyumvire umuntu ufite ubwenge atakagombye kuba akoresha, ariko ni imyumvire ikoreshwa nyine n'uwumva ari hasi, yumva ko ibitekerezo bye nta wundi ugomba kubijya hejuru, kubera ko nabijya hejuru bizasumba ibye. Burya umuntu ukubuza gutekereza nuko nta bitekerezo aba afite. Iyo afite ibitekerezo bizima yemera guhanganisha ibitekerezo, akavuga ngo zana ibyawe nanjye nzana ibyanjye, kuko ibyanjye ni byiza nzi ko bizasumba ibyawe. Urwo ni uruhande rumwe. Ikindi ashobora kuvuga ati zana ibitekerezo byawe nanjye nzana ibyanjye byunganirana. Ariko iyo azi ko ibitekerezo bye nta kintu kirimo, akanga abandi bose bashobora kuzana ibitekerezo bizima, kuko azi ko abazazana ibitekerezo bizima rubanda izabyumva, ikumva ko ibitekerezo bikwiye, ikakurikira wa wundi wazanye ibitekerezo bizima. Buryo umuntu wese uzana igitugu, umuntu wese uzana akarengane,
umuntu wese ukangisha kwica uwo muntu mu mutwe we haba harimo akabazo, mu mutwe we imitekerereze ye ibiri hasi cyane. Namwe muzarebe muzasanga abantu bose bagiye bitwara batyo ari abantu bafite hasi batagize amahirwe yo kurerwa neza, batagize amahirwe yo kwiga ngo bageraho bagera, ahubwo bumva ko bagomba gukangisha iterabwoba, bagomba gukangisha kwica. Murabizi, muzabaze amakuru ya Hitler, ni mubaze amakuru y'abantu bose uko bagiye babaho. Abantu bagiye bagira gukanga gutera iterabwoba kubaho bagerageza gutera abo bayobora ubwoba, usanga hari icyo bahuriye kuba bari badafite urwego rwo gusobanukirwa, bafite imisobanukire iri hasi, bafite cyangwa amashuri ari hasi, cyangwa barize bikabananira, cyangwa baragize ubuzima bubi bubaho, bakaza kugira amahirwe, bakaza kugira aho bazamukira. Kenshi bazamukiye ku intambara ikaza gutuma bayobora abantu mu iterabwoba. Iryo terabwoba rigatuma ari bo bonyine bavuga, kuko nicyo cyonyine baba bafite. Gutera ubwoba nicyo cyonyine bashoboye, no gucecekesha abafite ibitekerezo nibyo byonyine bashoboye. Muri twese rero turavuga tuti umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo gutekereza no kugaragaza ibitekerezo bye, kandi tukemera ko ibitekerezo iyo bigiye hamwe byubaka. Niyo mwagira ibitekerezo binyuranye turabihuza, tukafata ikiza cyavuye kuri runaka n'ikiza cyavuye kuri runaka, ibyo tubona bidakwiye tukemeranya kubigorora, maze tugafata umurongo twese twemeranyijeho. Twese ndavuga twese, nkavuga ko dufite uburenganzira bumwe mu gihugu cyacu, nkavuga ko twese tugomba guhagurukira hamwe, hanyuma twese tugaharanira ineza y'urwatubyaye. Nongere mvuge ko twese itareba umuntu uwo ari we wese, waba wari muri FPR ariko ukaba umaze kubona ububi bwayo, gana twese. Waba wari muri rindi shyaka, gana twese. Waba utagira ishyaka, gana twese. Waba umuto, gana twese. Waba umukuru, gana twese. Ariko urambaza uti twese nzayisanga, ntaho uzayisanga ifite icyicaro runaka, kuko twese irimo weho, irimo njyewe, irimo uriya, irimo n'abariya, irimo abuzi n'abutazi. Ni igitekerezo cyatangiye muri 2004 ubwo twari muri kaminuza. Dutangira kubona uko FPR yakoraga ivangura, bamwe itangiye guhiga bamwe mu banyarwanda. Turavuga tuti ibi ntibikwiye, dukwiye kuba abanyarwanda bari hamwe, dukwiye guharanira ko twese twagira ubwisanzure n'ijambo mu rwatubyaye. Kugeza kuri uyu munsi ntabwo twigeze tuyigaragaza ku mugaragaro. Kubera iki? Tuzi abo dukina nabo, tuzi FPR uko ikora. Uragaragara ikaguhitana, uragaragara ikaguhitana, uragaragara ikaguhitana. Ariko ubu ngubu ni igihe cyo gutangaza ukubaho kwayo. Niyo mpamvu navuze ko ntabwo ari ugutangaza kuvuka kwayo, kuko yari isanzwe ihari, yari isanzwe ikora mu Rwanda. Kandi tutwemera ko nta mpamvu yo kugira ngo uharanire kubohora u Rwanda uri inyuma yarwo. Twe twemera ko utatsindira ikipe uri inyuma y'ikibuga, ugomba kujya mu kibuga. Niyo mpamvu twese ari ihuriro cyangwa ari inzira abanyarwanda bose bahuriyemo bagana igihugu cyubaha, giha agaciro buri munyarwanda, igihugu giha ijambo buri munyarwanda, igihugu giha twese uburenganzira bungana, hanyuma tukarushanwa. Ukurushanwa kwacu akaba ari ko gushira umwe hejuru cyangwa se gutuma umwe asigara hasi. Ukurushanwa mu bitekerezo, ukurushanwa mu bikorwa, ukurushanwa mu mishinga, ukurushanwa mu bikorwa by'iterambere. Ibyo bishoboka gusa ari uko dufite abaturage bigenga, abaturage badahutazwa, abaturage batabaho ku bwoba. Impamvu yo kubatangariza rero TDM none ni ukugira ngo buri wese, buri munyarwanda wese yumve ko agomba guhaguruka, kandi agahaguruka atarebye icyo yumva ari identite ye, ahubwo akumva ko identite ya twese ari abanyarwanda, ikituranga twese ari umunyarwanda, atitaye ku bindi byose ushobora kubona bigutandukanya na mugenzi wawe. Hanyuma umuntu ashobora kwibaza ngo kubera iki ukubaho kwayo gutangajwe uyu munsi, akanibaza ati gutangarijwe hehe? Ngewe utangaje ukubaho kwa TDM nkuko nababwiye, TDM ni igitekerezo cyatangiye muri 2004 n'abanyeshuri bigaga muri kaminuza y'u Rwanda bari barambiwe akarengane FPR yakoreraga bamwe mu banyarwanda. Twiyemeza ko tuzaharanira kubaho nta macakubiri, nta karengane, nta gushyigikira akarengane akariko kose.
kugeza kuri uyu munsi rero twakomeje gukora twirinda gukorera ku mugaragaro, kuko tuzi ko ugaragaye wese FPR iramuhitana. Murabizi uko byagendekeye benshi mu bamambure ba PSM, People Salvation Movement. Murabizi uko byagendekeye benshi mu barwanashyaka ba FDI inkingi, bamwe barisha abandi bararigita, abandi barafunzwe. Murabizi uko byagendekeye abagerageje kwiyamamaza kuba abaperezida b'igihugu guhangana na FPR. Aha twavuga uwahoze ari perezida Bizimungu Pasiteri, tukavuga abagerageje kwiyamamaza bose, benshi barafunze, n'abatafunze bafunzweho. Ubwo wenda tuvuge nka Niyitegeka Elizari, tuvuge Ntaganda, Maître Ntaganda, tuvuge Victoire Ingabire. Umuntu wese wagerageje kwerekana ko afite igitekerezo kinyuranye n'icya FPR yarabizize. Bityo twebwe strategy yacu twafashe niyo kuzahaguruka tudasubira inyuma, kandi tukazahagurukana ingufu nk'iz'abanyarwanda twese, ku buryo FPR idashobora kuzadutangira ngo bikunde, kubera ko tuzaba duhagurutse nk'abanyarwanda twese. Nkuko mubizi, nta ngufu zibaho ziruta abanyarwanda bene gihugu, ntazibaho. Nta ngufu zibaho ziruta iz'abaturage, nta ngufu zishobora kurusha abaturage ingufu, ntazibaho. Abaturage bafite ingufu ziruta iz'igisirikare, baba bafite ingufu ziruta iza leta, baba bafite, kuko ubushobozi, ingufu igisirikare cyangwa leta bigihabwa n'abaturage. Iyo abaturage bavuze ngo sigaho bagahagarara, leta ibivuyeho, irahirimo. Igisirikare nyacyo cy'umwuga gifasha abaturage, gihita kiva kugukorera umuntu kikajya kugukorera abaturage. Kandi igisirikare cyacu ni cy'umwuga, ntabwo ntekereza ko abaturage nibahaguruka igisigare kizanga kwifatanya nabo. Ubwo rero twaravuze tuti tuzahaguruka umunsi umwe, duhaguruka ubudasubira inyuma, tubwira ngo FPR vaho. Ndagira ngo rero ntangarize FPR n'abambari bayo, ukiri muri FPR wese akumva ko agifite umurongo wo kurenganya abanyarwanda, wo kudurumbanya abanyarwanda, wo kwica abanyarwanda, wo kubuza abanyarwanda kwisanzura, wo kubuza abanyarwanda uburenganzira bwabo, wo kubuza abanyarwanda kuvuga ibitekerezo byabo, atangire ajye ku ruhande, kuko iminsi ni mikeya agahirima. Ndabaha amezi ane ashingiye kuki, kuko ku itariki 28 z'ukwa mbere, umunsi tuzaba twizihiza ko u Rwanda rwahisemo ko abanyarwanda bagendera kuri demokarasi. Kuri aka kanya demokarasi ikaba yaramizwe na FPR. Kuri uwo munsi ntabwo tuzasaba uburenganzira FPR. Abaturage twese tuzahaguruka, tujye mu muhanda, tubwire FPR ngo hagarika, ntabwo vaho, ntitugukeneye, ntitugishaka, ntitugishaka umuntu ducamo ibice, ntitugishaka umuntu tubiza ubwisanzure, ntitugishaka umuntu tubuza uburenganzira bwacu nk'abanyarwanda. Uwo munsi nugera tuzahaguruka twese, kandi mbembwiye FPR uburenganzira butange, nitabutanga nabwo abanyarwanda tuzabwiha, abanyarwanda twese tuzabwiha, kubera ko ntabwo ushobora gusaba uburenganzira uwabukwimye, nk'uko perezida yabivuze ko agaciro umuntu akiha. Nta muntu ushobora kuguha agaciro urakiha. Uwatwambuye agaciro, uwatwambuye uburenganzira bw'abanyarwanda ni FPR. Bityo turayimenyesheje itangire itanga ubwo burenganzira, kuko abanyarwanda niba batemerewe kuvuga ku mugaragaro, bakaba batemerewe kuvugira mu binyamakuru, bakaba batemerewe kuvuga mu buryo bwari bwo bwose, igisigaye nuko bavuga bahagurutse bagakora imyigaragambyo. Turabizi ko FPR ntiyemera. Impamvu itayemera nuko itinya ko abaturage bahaguruka bagahagurukana ukuri. Ibyo ngibyo birumvikana, n'ubwoba bwayo, n'ubwo bifite. Ariko izi neza ko ari zo ngufu zonyine abaturage bafite bakoresha ku munota wa nyuma, kandi izuburemere bwazo. FPR murabizi yarayikoresheje umunsi bafataga Roza Kabuye, yahamagaye abaturage bajya mu muhanda, irabakoresha muri 2006 niba nibuka neza. Nyuma yaho igihe batangaga manda, nanone nuko nguko manda dare zo gufata abantu 9, manda za zindi zizi ku izina rya Burugiyeri, FPR yahagurukije abaturage ngo bamagana izo manda. Ejo bundi muribuka igihe cya Karenzi Karake,
FPR nabwo yahagurukije abaturage barahaguruka ngo bamagane uko gufatwa kwa Karake igihe yari yafatiwe mu Bwongereza. Ni ukuvuga ko FPR izi neza agaciro n'ingufu abaturage bafite, ariko niba basaba guhaguruka ngo bayishyigikire, niyemere ko n'igihe batayishyigikiye bafite ubwo burenganzira bwo guhaguruka. Ntago wavuga ngo muzahaguruka mugiye kuvuga ko ibyo nshaka kubwira amahanga bifite agaciro, ariko abaturage nibavuga bati natwe hari ibyo dushaka ngo babwire ngo ntimuhaguruke. Icyo tuzirinda, icyo tutazakora ni uguhaguruka duhutaza. Ntabwo tuzigera duhutaza umunyarwanda uwo ari we wese cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose cy'umunyarwanda. Ndabivuga mvuga ngo ntabwo twese tuzagira guhungabanya, ntiyibagije ko imwe muri strategy bumwe mu buryo FPR izakoresha no gushiramo bamwe mu bambari wayo bakaza kuzana kaduruvayo, ariko ntibizakunda kubera kuko buri munyarwanda wese azaba ari ijisho ryo kuboza ko haba akaduruvayo. Ntabwo bivuze ko FPR itagira uwizahutaza cyangwa yanakwica, ariko tuzahaguruka twebwe mu mahoro, mwituze, nta nibuye, tuzahaguruka n'indabyo gusa zo kubwira FPR ko ubu ngubu ni umunsi wo gutangira uburenganzira, guharanira uburenganzira bwacu, kandi uburenganzira butagizigira busubizwa inyuma nk'abanyarwanda. Ni ukuvuga ko tuzaba twinjiye mu murongo navuze wa twese ko dufite ubwo burenganzira kandi butazigira buhagarara. Ibyo nababwiye byarabaye ahantu hose, ntabwo abanyarwanda ari twebwe tudafite ubwo bushobozi. Muri Burkina Faso, Blaise Compaoré yayoboye imyaka irenze 20, ayoboza igitugu, afite igisirikare. Abaturage barahagurutse baramubwira bati turakurambiwe, azana igisirikare kirarasa cyica abantu 34, ariko kuva abaturage barahaguruka, ababyeyi barahaguruka, abana barahaguruka, avaho. Ubu ngubu bari kwangara muri Cote d'Ivoire. Nta urusha ingufu abaturage. Murabizi mu Misiri, perezida wa Misiri Hosni Mubarak yayoboye igihugu akiyoboza ingufu za gisirikare imyaka irenze 30, akiyoboza iterabwoba ku buryo nta muturage wavugaga, nta muturage witsamuraga, nta muturage wareba ku ruhande atagendeye ku murongo w'igisirikare. Byarangiye abaturage bahagurutse, yavuyeho nubwo abaturage batashoboye kurinda revolution bari bakoze, ariko baramuhiritse avaho, n'igisirikare n'imbunda bari bafite zirananirwa. Turabize ejo bundi muri Sudani y'Amajyaruguru kwa Bashir, abaturage barahagurutse banga gukomeza kwicwa urubozo, kwicwa bahagaze. Icyabayeho nuko Bashir ubu ngubu muzaho aherereye muri Gambia. Aha niho ntangarije n'iri jambo. Muri Gambia abaturage babonye uwari Yaya Jammeh yabayobozaga iterabwoba, nawe baza kuvuga bati oya, turambiye iterabwoba. By the way, nagiraga ngo mbabwire ko Yaya Jammeh yari inshuti ya Kagame cyane. Abantu bo muri Gambia bavuga ko yatojwe na Kagame, ariko baramuhiritse. Abaturage barahagurutse baravuga bati turambiwe kurenganywa. Ubu yavuyeho muri 2016. Bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga ngo igihe abaturage bahagurutse, nta gihe na kimwe bishoboka ko hari izindi ngufu zabatsinda, zaba iza gisirikare, zaba iza gipolisi, zaba za politike. Abaturage nibo bagira umurongo wa nyuma, nibo bagira ijambo rya nyuma, kandi ntibajya batsindwa iyo bemeye kuba ingaruzwa muheto. Ariko iyo banze kuba ingaruzwa muheto, nta kabuze baratsinda. None rero kuva ku itariki 28 z'ukwa mbere tuzahaguruka tubwire FPR ko turambiwe. Abantu bashobora kuvuga baturabivuga kuko uri hanze y'igihugu. Ntabwo mbivuga kuko ndi hanze y'igihugu, kugira ijambo mvuga si iryanjye, ndarivugira twese, ariko abari mu gihugu n'abari hanze y'igihugu. Abari mu gihugu rero, icya mbere nuko dushira ubwoba. Abari mu gihugu ni mushira ubwoba, nimwumve ko uburenganzira bwanyu baharanirwa kandi nta kuramba kudapfa. Niba bisaba ko 2, 3, 4, 5 na 20 bapfa, ariko noneho tukagira igihugu kitazongera kwica bene gihugu, abo bazagende, ariko noneho tubeho. Kuko nubundi niba tudahagurutse nubundi bapfa ruhongo. Ejo bundi Kizito bamwishe, bwakeye bishe Mwiseneza, bwakeye bishe Sendashonga, bwakeye bishe nta munsi nta cyumweru gishira tutabonye abo abarashwe, nta cyumweru ducishira tutumvisha abarigishijwe, nta cyumweru gishira tutumvisha abapfuye. Byari bikwiye rero ko duhaguruka
tutaragera igihe cyo kutangira gutaka, tutaragera igihe cyo kumva ko n'ubundi imirambo ya buri munsi ni igihe rero niki igihe niki ndashaka kuvuga ko ntabwo tuzategereza, ntabwo bivuze ko umunsi twahagurutse hatazagera abazagira ibibazo. Birashoboka ko bashobora kugira abo barasa, birashobora kugira, ariko ndasaba ingabo z'igihugu, ndasaba polisi y'igihugu, ndasaba abashinzwe umutekano kujya ku ruhande igihe icyo ari cyo cyose, kujya ku ruhande rw'abaturage, kuko igihe bavuye ku ruhande rw'abaturage bazabibazwa. Nkunda gutanga urugero nkavuga ngo ingabo zo ku gihe cyo kubwa Habyarimana ntabwo zatsinzwe kubera ko zitari zishoboye kurwana, zatsinzwe kubera ko bamwe muri izo ngabo babaye ibigoryi, batangira kwica abo bari bashinzwe kurinda. Iyo utangiye kwica bushinzwe kurinda, Imana ikuvanaho amaboko. Icyo gihe biba bishatse kuvuga ngo ntabwo ugishoboye inshingano zawe, icyo gihe uvaho urahirima. Niba rero hari abasirikare, abapolisi batangiye kujya bica abaturage bakabarasa, bashyira mu bikorwa itegeko rya nyakubahwa ubabwira ngo azajya barasa ku manywa y'ihangu, abapolisi cyangwa abasirikare bagatinyuka bakarasa abaturage, abo ngabo barasebye igisirikare kuko baracyambura legitimasi, baracyambura ishema n'agaciro abaturage twahaga igisirikare, twahaga igipolisi. Bishatse kuvuga ngo baratuma tubatera icyizere. Ndabwira rero umusirikare wese, ndabwira umupolisi wese uzi ko yarahiriye ku idarapo ry'u Rwanda, yarahiriye kurengera abanyarwanda, ko adakwiriye kwemera na gato kwitandukanya n'abaturage. Niyo umuturage umwe yarengana, umusirikare, umupolisi ni inshingano ze zo kumurenganura, ni inshingano ze zo kwanga kuba igikoresho cy'umuntu umubwira ngo genda wica umunyarwanda, kuko yarahiriye kurinda umunyarwanda. Warahiriye, we akazi kawe no kurinda umunyarwanda, no kurinda umunyarwanda n'iby'abanyarwanda, niyo yaba ari umunyarwanda umwe cyangwa iby'umunyarwanda umwe byangiritse, ugomba guhaguruka ukavuga ngo iki si cyo narahiriye. Ntabwo ugomba gufatanya n'abashiri, bityo rero ntukwiriye gufatanya n'abahangayikisha, n'abica, n'abarigisa, n'abasenya imitungo y'abanyarwanda. Bityo ndabwira ingabo z'igihugu, ndabwira abapolisi, ndabwira abashinzwe umutekano bose kwanga kwifatanya n'inkozi z'ibibi. Icyo nicyo mbasaba. Nkongera nkabasaba kwifatanya n'abanyarwanda twese. Icyo nicyo nsaba abashinzwe umutekano. Icya kabiri, ndasaba umuntu wese uri muri FPR ucyumva ko igifite ijambo, kumva ko byarangiye, mwibuke ko MRND, mwibuke ko Parimehutu, mwibuke ko ingoma ya cyami, byose byagiye bihirima, abantu bacyumva ko bikifite agaciro. FPR nayo rero ntiyakomeza kwica abanyarwanda ngo izarambe, ntabwo bishoboka. Umunsi twahagurutse ntizakomeza. Ndabwira abanyarwanda twese, ndabwira weho munyarwanda unyumva, icyambere ndagusaba ko ubu butumwa ubugira ubwawe, ukumva ko bukureba. Hanyuma wamara kubugira ubwawe no kumva ko bukureba, ukabugeza kuri mugenzi wawe, bugeze kuri umwe, babiri, batatu, bane, batanu, 10, 20, aho ushoboye kugera. Wigira ubwoba, bwira umunyarwanda ko igihe kigeze ko twese duhaguruka, tugahaguruka tutangiza, tugahaguruka tutarwana, tugahaguruka tutanduranya, tugahaguruka ahubwo duharanira uburenganzira bwacu. Bibwira umunyarwanda uwo ari we wese, yaba umusirikare, yaba umupolisi, yaba umuturage, yaba muto, yaba mukuru, yaba umugore, yaba umugabo, yaba uwuzi, yaba utazi, bimubwire ko igihe kirageze ko twese duhagurukira icyarimwe. Muravuga muti urabitanga ubutumwa uri hanze, niyo strategy twahisemo, kuko nabibabwiye ko iyo nza kubutanga ni mu Rwanda, akora aka kanya aho nicaye haba harimo abantu bari kuzunguruka ntibwanabageraho, ariko iyo strategy twahisemo ko mbutanga ni hanze kugira ngo banze bagereho. Hanyuma ikizakurikiraho ni kubaganiriza, tukaganira, tukerekana uburyo bishoboka n'uburyo tuzabikoramo mu mutuzo. Ni ukuvuga ngo guhera ejo ku itariki ya 2 y'ukwa 9 tuzatangira kubagaragariza uburyo bizakorwa. Tuzatangira igice cya mbere, tuzabereka gahunda za FPR n'ikizihisha inyuma mu gutindahaza no kwica abanyarwanda. Icyo tuzagerageza kubereka. Hanyuma igice cya 2 mu kwezi gukurikiraho tuzabereka icyo tugomba gukora n'uburyo twabikoramo. Igice cya 3 mu kwezi kwa 3 tuzerekana uko byashobotse ahandi nuko babikoze. Hanyuma mu kwezi kwa 4 tuzahuza porogaramu, tubereke uko ingengabihe yuko tuzabikora. Mu kwezi kwa 5 tuzatangira gahunda yo kubwira FPR ngo icyo ushaka kibangamiye abanyarwanda turacyanze, icyo twebwe abanyarwanda dushaka turagikora. Abanyarwanda icyo dushaka tuzagikora. Kuva mu kwa mbere
ku itariki 28 FPR mbe nyimenyesheje ngo kugeza icyo gihe ihitemo ibintu bibiri: kugarukira abanyarwanda ikareka kubahutaza, ikareka kubabuza uburenganzira bwabo, ikareka kubica, cyangwa se ihitemo kuzahirima nk'uko izindi ngoma zayibanjirije zahirimye nabi, kuko twari dukwiye guhagarika kurangirisha ubutegetsi cyangwa se ubuyobozi imenwa ry'amaraso. Twebwe rero muri twese ntabwo twemera umuntu wese umena amaraso, ntitwemera umuntu wese uhutaza ikiremwa muntu. Niyo mpamvu ingufu z'abanyarwanda nizo zonyine zizahaguruka zikarubohora. Hanyuma nagira ngo nibutse nanone ko FPR irabizi ko TDM cyangwa se twese Democratic Movement ihari, irabizi cyane, kuko mu kwa 11 kwa 2017 je nashatse kuza, kuko icyo gihe twari kwiyemeje guhaguruka twanga manda yari yihaye, manda FPR yari yihaye yo kongera kuyobora igihugu, kuko FPR yari ibizi yanga kumpa passport ko nari mu mahanga, ko yari ibizi. Ndaprayinga nkora application yanga kumpa passport, ndongera nandikira immigration, nandikira president, nandikira bose banga ku, ndongera mu mwaka ukurikiyeho ndaprayinga biranga. Nejo bundi mu kwa kabiri ndaprayinga online, nabwo banga kumpa passport yanjye. Ni ukuvuga ngo bafite ubwoba bw'uko umunsi nza nkagarara mu gihugu tuzaba ari wo munsi wo gutangira urwo rugendo abaturage twese tugahaguruka, kuko bazi ko hari abaturage bafite iyo myumvire yo kuvuga ngo turambiwe akarengane kandi tuzahagurikira icyarimwe. Bari bazi ko igihe ninza aricyo nzaba nje gutangiza, ariko bararushwa n'ubusa. N'ubundi nta kizambuza kuza. Mumpe passport, ndababwira FPR mumpe passport cyangwa muyinyime, mu kwa mbere nzaza. Ntabwo nzaba nk'aba bandi mwatinye, ntabwo nzaba nka Padiri Nahimana mwabwiye ngo ntazaza. Ngewe nzaza, ningera ku mupaka, naza mu ndege, naza kuyubutaka, nzagera ku mupaka w'u Rwanda, hanyuma mumbwire ngo subirayo, ndi umunyarwanda, mfite irangamuntu yanjye nk'umunyarwanda, mumbwire ngo subirayo. Ni mumbwire ngo subirayo, nabwo tuzaba dutangira aho ngaho, tuzatangira aho nk'abanyarwanda, tubwira abanyarwanda bahaguruke, noneho bababwire ko icyatumye muhaguruka mukarwana mwaharaniraga uburenganzira bwanyu, natwe nk'abanyarwanda tuzahaguruka icyarimwe duharanira uburenganzira bwanyu. Ibyiza rero nuko nababwira FPR mukanama na passport yanjye nkanaza mu mahoro, kuko jewe nababwiye ngo ndi muri Gambia, ntabwo nihishe. Icyo ni cyambere. Icya kabiri, ushaka uwo ari wese yambona, kuko icyo mparanira ni neza, ntabwo nihishe, ntabwo ibu butumwa mutangaza nihishe. Mutazaba nk'aba bandi muza mugaterura mukavuga ngo aba n'abanzi b'igihugu, mukabahimbira amadosiye, mugatanga n'amafaranga menshi yo kuza kubashimuta. Ubwo rero ndatangariza FPR ngo ihawe amezi 4 kugira ngo muri ayo mezi 4 igaragaza ubushake bwo kutazongera guhutaza abanyarwanda, bwo kutazongera kubuza abanyarwanda ubwisanzure, bwo kutazongera kubuza abanyarwanda gutanga ibitekerezo byabo, kutazongera kuziza abanyarwanda icyo bari, kutazongera kuryanisha abanyarwanda, no kutazongera kubwira abanyarwanda bamwe guhimbira ibyaha abandi. Icyo ni cyambere mbwira FPR. Hanyuma nkabwira abaturage ngo mwumve ko ni inshingano za buri wese kurinda buri wese. TDM imwe mu nshingano za cyangwa muri moto yabo ya TDM ni one for all for one. Umwe aharanira ineza y'abanyarwanda bose, n'abanyarwanda bose bagatabara umunyarwanda umwe urenganye. Ni ukuvuga ngo twese, iyo umwe ahangayitse, iyo umwe ahangayikishijwe, iyo umwe agize ikibazo, twese tuba tugize ikibazo. Nguwo umurongo wa TDM. Bityo rero ndabwira inzego zose, abantu bose mu byiciro barimo, cyane cyane ariko reka mbwire abiyita intore mwibukwe uko interahamwe zashinzwe. Interahamwe zashinzwe na leta yariho izibwira ko zifite inshingano ngo yo gukunda igihugu no kwikiza umwanzi. Ibyabayemo zatsembye abanyarwanda. Namwe intore kumva ko bababwira ngo hari umwanzi w'igihugu mu banyarwanda, mukabyemera mukabyikiriza mukabifata nk'ukuri, ibyo ni ugutatekereza neza, cyangwa se ni ukugira ikibazo mu myumvire, ni ukudasubiza inyuma ngo urebe amateka uko yagiye abaho. Bityo ndakubwira ngo wowe ntore, itandukanye
n'abagushuka bakubwira guhiga umunyarwanda ejo utazicuza nk'uko interahamwe buzicuza. Iryo ni abandi nk'ubutumwa. Abandi nk'ubutumwa ni buri wese wumva ahabwa akazi cyangwa inshingano zo kurenganya abanyarwanda nawe akabikora. Ndavuga abashinzwe ubutabera bahitamo kuba batareba bakarenganya bene gihugu babizi neza ko bari mu guca imanza z'impimbano. Ndabagira inama nongere mbagira inama, ni mwitandukanye na shobuja hakiri kare, mwitandukanye na FPR n'imigirire yayo hakiri kare. Muze muri TDM ifunguriye buri munyarwanda wese wumva ko umunyarwanda ngana n'undi, umunyarwanda areshya n'undi, umunyarwanda amategeko amureba areba n'undi munyarwanda atagira ntavangura, umunyarwanda wese afite uburenganzira bungana n'ubwundi munyarwanda. Icyo gihe ni mu byumva mutyo nta kabuza TDM izabakira, kandi TDM ntizigera igira uweheza uwo ari we wese ufite imyumvire mizima. Icyo waba uri cyo cyose ufite imyumvire mizima, ariko uwo TDM itazajya imbizi nawe ni umuntu uwo ari we wese ugifite mu bitekerezo bye kurenganya umunyarwanda, umuntu uwo ari we wese ugifite mu bitekerezo bye kwica umunyarwanda, umuntu uwo ari we wese ugifite mu bitekerezo bye guhungisha umunyarwanda, umuntu uwo ari we wese ugifite mu bitekerezo bye kubuza ubwisanzure umunyarwanda, umuntu uwo ari we wese ugifite mu bitekerezo bye kurigisa umunyarwanda, kumubuza ituze, kumubuza kwisanzura, kumubuza kubaho, ariko cyane cyane umuntu uwo ari we wese wumva agomba gukomeza kwica abanyarwanda bahagaze. Uwo muntu, uwo TDM ntizamufungurira amarembo. Abasigaye bose bumva ko bagomba bose guharanira uburenganzira bwabo, umwe bakumva ko akababaro kumwe ari akababaro k'abanyarwanda twese, bakumva ko guhangayikisha umunyarwanda undi umwe twese ubu duhangayikishije, bakumva ko iyo wishe umunyarwanda umwe ubugambiriye kudutsemba twese. Abo bose bumva imyumvire yo kumva ko turi umwe, bumva ko duhangayika kimwe, bumva ko dukenera bimwe, bumva ko tubabara kimwe, bumva ko dukwiriye nanone kwishira hamwe tugaharanira ineza ya buri munyarwanda wese, bityo umwe agaharanira ineza ya bose na bose bagaharanira kurenganura umwe. Ababyumva batyo bose mwibaze muri TDM, maze kugeza mu kwa mbere tuzahaguruke tubwire FPR ngo turakurambiwe, hagarara, turambiwe kwicwa, turambiwe kurigiswa, turambiwe guhutazwa, turambiwe kubuzwa uburenganzira bwacu, turambiwe kubuza ubwisanzure mu rwatubyaye. Ubwo ni ubutumwa mpa buri munyarwanda wese. Reka mpe ubutumwa abanyarwanda bari mu mahanga. Abanyarwanda bari mu mahanga ndababwira ngo nimuhaguruke. Benshi inshingano zanyu mwarazikoze zo kubwira amahanga akarengane kari mu Rwanda, kandi amahanga benshi amaze kumenya ukuri. Ntabwo kigenda cyumva ngo FPR iri mu barengeye u Rwanda. Amahanga menshi amaze kumenya ko FPR yarenganyije abanyarwanda n'ubiki barenganya. Izo ni inshingano mwakoze. Igikurikiyeho ni ikihe? Nuko twifatanyiriza hamwe mwese mugahaguruka mukareka ibibatandukanye ibyo ari byo byose, mureke icyo mwita amashyaka, mujye mu kintu kimwe cyitwa twese duharanire ineza y'umunyarwanda, twese duharanire kugarukana uburenganzira bwacu mu rwatubyaye. Uburyo mubikoramo nta kundi nuko nta shyaka nyuma y'igihugu. Urakora ishyaka nyuma y'igihugu ngo rimara iki? Urakora ishyaka nyuma y'igihugu ngo uzayobora u Rwanda kuri telekomande? Oya, bireke. Icyo mwumva cyose udushaka bya bindi bavuga ngo byabaye nka butike, muyareke. Mwese ni mujye mu kintu kimwe, muharanire ikintu kimwe, hanyuma mufashe abari mu gihugu. Bishaka kuvuga iki? Mwabafasha mu buryo bw'ubushobozi, mwabafasha abumva bafite umutima wo guharanira kujya imbere cyangwa gufatanya n'abanyarwanda mu gihugu. Dufate indege tumanuke dutahe, tujye mu gihugu mu rwatubyaye, dufatanye n'abandi bahisemo gushira ubwoba no gutinyuka. Naho ntago wambwira kuzatsinda ikipe uyihunga, ntago wambwira kuzavana FPR uhunga igihugu. Ni mucyo uwumva wese ntacyo yishisha, umwumva wese nta marasa muri mu ntoki, uwumva wese atafite nta cyaha yishinja, ntacyo nahaguruke
tuvuge tuti turamanutse tujye mu rwatubyaye, hanyuma politike mu gihugu, abakora politike bayikora, ariko twebweho tuzaharanira demokarasi kuzageza igihugu cyacu kigize uburenganzira kandi gihaye uburenganzira ku umunyarwanda uwo ari we wese. Ngiyo rero nubwo butumwa mpa abanyarwanda twese, abanyarwanda mwese muri hanze y'igihugu. Hanyuma ndangize nsaba ko buri munyarwanda wese, nongere mbisubiremo, buri munyarwanda wese yumva ko ubutumwa bumureba abugira ubwe, abusakaze, abutangaze, kandi uwo abugejejeho abumugezeho nk'aho abwumvishe abwiyumviye ubwe. Ni ukuvuga ngo ubutumwa ugenda ubutanga ubwira buri munyarwanda wese ko akwiriye guhaguruka. Wigira ubwoba uzabugira, ntibizakubuza kwicwa. Uyu munsi bishe uwo muturanye, ejo bazakugeraho. Igihe cyose udaharaniye kwanga akarengane karakura kakazakugeraho. Ni igihe rero kuri aka kanya cyo kugahagarika. Hari igihe cyabayeho umuntu yumva bitamureba, ariko kuri aka kanya bimaze kugaragara ko ntawe bitareba, ntawe FPR itazarenganya. Ni igihe rero cyo guhagarika twese tukavuga tuti twishize hamwe kwanza akarengane, nta karengane kazongera kubaho mu Rwanda. Murakoze, murakagira amahoro n'amahirwe, muragahora n'Imana y'u Rwanda, muragahora n'Imana ya twese, kandi muragahora mwese murakagira u Rwanda rw'abanyarwanda, u Rwanda rwa twese.